kwita ku magara ni igisobanuro cyiza cy'ubuzima bwiza kubw'iyo mpamvu rero habonetse muganga gakondo ugufasha gusigasira amagara yawe ukabaho neza kandi utekanye tuvura amarozi y'ubwoko bwose inzoka zo mu nda nka amibe dukongora inyatsi tukirukana za karande tugahumanura ibibanza byahumanye bikabona abakiriya dufashe ingo zabazwe n'amakimbirane amakimbirane agake mu kaburimbo zikabana neza nkaho ntacyabaye akarusho aho waba uri hose ku isi turagufasha cyane burundu n'abatwikirira bakubeshya ngo baravura hamagare muganga gakondo wabyize kandi wabihuguriwe abavuguruze kandi agucirikire ku rwego rwo hejuru ku bindi bisobanuro hamagara muganga gakondo kuri ino nimero ya telefone ikurikira zeru karindwi umunani mirongo cyenda na karindwi mirongo ine na gatandatu zeru mirongo inani erega amagara yacu nicyo gishoro dufite gikomeye sigasira ubuzima bwawe hakirikare uzarushaho uzarusheho kuramba imyaka myinshi ya nyuma yuko amatora mu rwanda arangiye n'amatora amatora benshi bishimiye ku buryo yagenzemo yaba abari mu rwanda ndetse n'abatuye hanze y'u rwanda ubwo navuga batuye muri diaspora bishimiye uburyo cy'amatora mu rwanda yagenzemo kuko ni amatora yagenze mu buryo bwiza cyane ndetse ubwitabire bwabaye bwinshi cyane ugereranyije n'imyaka yatambutse yaba abatuye hano mu rwanda n'abatuye hanze yarwo uyu munsi rero ngo nkubwire itangazo rikomeye cyane neke ishize ahagaragara nyuma yuko amatora mu rwanda arangiye mu by'ukuri benshi bakaza kwishimira ibyaje kuba byavamo uyu munsi rero nyemerera akantu ku kandi ku byo neke ishize ahagaragara ni imu itangazo rikomeye cyane yashyizwe ahagaragara kuri itariki ya cumi n'icyenda nyakanga bibiri na makumyabiri na kane nyuma y'uko hagiye ahagaragara ibiz'agateganyo byavuye mu matora ya perezida ndetse n'ay'abadepite n'ubundi neke kuri ubu ngubu yamaze gushyira hanze uko imitwe ya politiki izasaranganya imyanya mu nteko nyuma y'uko amatora arangiye ni nyuma yo gutangaza ibyavuye mu matora y'abadepite yo ku ya cumi nenye n'iya cumi na gatandatu nyakanga by'agateganyo komiso y'igihugu rera ishinzwe amatora neke yanagaragaje uburyo imyanya yo mu mutwe w'abadepite w'inteka ishingamategeko y'u rwanda izasaranganywa bitandukanye n'ibya mbere kuko kuri ngubu umutwe w'abadepite uh, uzaba ugizwe n'abantu mirongo inani imyanya mirongo inani niyo izaba ihari hari, hari imyanya mirongo inani mu nteko amategeko umutwe abadepiti makumyabiri n'irindwi rero muriy muri iyo myanya igenewe amatsinda atatu yihariye imyanya makumyabiri n'ine yo ni ku bagore ibiri ni ku rubyiruko n'indi ku bafite ubumuga abadepite mirongo itanu nabatatu basigaye bazatorwa binyuze mu gutora mu buryo butaziguye abakandida bo mu mashyaka ya politiki ndetse n'abigenga bahatanira iyo myanya kugira ngo rero ishyaka rya politiki cyangwa umukandida wigenga babone umwanya mu nteko itegeko nshinga ribasaba kugira nibura amajwi atanu ku ijana nk'uko ibisubizo rero by'agateganyo bigaragaza ihuriro rya fpr inkotanyi ryabonye amajwi mirongo itandatu n'umunani n'ibice mirongo inani na bitatu ku ijana by'amajwi miliyoni umunani ibihumbi magana cyenda na kimwe n'abandi magana n'imirongo itanu na batatu yatanzwe mu matora y'abadepite aherutse gusozwa ishyaka riharanira ukwishyira ukizana kwa buri muntu pr ryabonye ryabonye amajwi umunani n'ibice mirongo itandatu na bitandatu ku ijana ishyaka riharanira demokarasi n'imibereho myiza psd ryabonye umunani n'ibice mirongo itandatu na bibiri ku ijana pdi yabonye ane n'ibice mirongo itandatu na rimwe ku ijana girini pati yabonye ane n'ibice mirongo itanu na bitanu ku ijana na psd imberakuri ibona kane n'ibice mirongo itanu na kimwe ku ijana neke rerivuga ko ibisubizo bya pdi girini pati na peyesi imberakuri byegeranijwe kugeza kuri atanu ku ijana umukandida wigenga jeanveri nsengeimana yabonye amajwi zeru n'ibice makumyabiri na kimwe ku ijana yananiwe kugeza kuri atanu ku ijana asabwa kugira ngo abone umwanya mu nteko hamwe n'ibice birenga mirongo itandatu n'umunani ku ijana ihuriro rya efuperi ririmo pepesi pisi eri pidi si pisi pi na dipi eri rizabona imyanya mirongo itatu n'irindwi mu gihe pi eri na piyesi bizahabwa imyanya itatu itanu girini pati rero pi ayi na piyesi imbera kuri bazabona imyanya ibiri ibiri. mu nteko ishingamategeko iheruka girini pati na piyesi imberakuri bari bafite imyanya ibiri buri umwe mu gihe pidi ayi yari mu ihuriro rya efuperi yari ifite umwanya umwe biteganyijwe ko neke rero izashyira ahagaragara ibya nyuma byavuye mu matora y'abadepite bitarenze ku itariki ya makumyabiri na karindwi nyakanga bivuze yuko rero amashyaka yaje mu myanya y'inyuma arimo imbera kuri ndetse na green party amahirwe ashobora kuza akongera akabasekera wenda amajwi yaba akiyongera bakabasha kubona imyanya yisumbuyeho muri make bakabona imyanya myinshi kurusha iyo babonye bwa mbere mu inteko ishinga amategeko ubundi nabo intsinzi bakongera kuyishimira ku yindi nshuro rero iryo ngiryo ni ryo tangazo kuri ubu ngubu inteko iyashyizeho igaragaza uko imyanya izatangwa ndetse n'uburyo cy'amatora y'abadepite yarangiye mu gihugu cy'u rwanda nyuma y'uko mu rwanda amatora abayeho mu buryo bukomeye cyane gusa ariko burya ntisinakemera y'uko ugenda akubwiye byinshi iby'ingenzi kuva imyaka mirongo itatu ishize guverinoma y'ubumwe bw'abanyarwanda irahiye imyaka mirongo itatu irashize hashyizweho guverinoma y'ubumwe yagiyeho tariki ya cumi n'icyenda nyakanga cyenda kane jenoside yakorewe abatutsi imaze iminsi mike ihagaritswe ni guverinoma y'iri ifite akazi gakomeye ko gusubiranya igihugu cyari kimaze amezi atatu gishwanya guzuzwa ndetse inzobere mpuzamahanga zerekana ko kitazongera kuba igihugu mu baminisitiri bicumi na barindwi bari bagize iyo guverinoma umunani bari muri fpr nkotanyi batatu barabo muri mdr batatu bo muri pr babiri bo muri psd n'umwe wo muri PDC tariki cumi n'icyenda nyakanga harahiye abaminisitiri cumi na bane abandi bongerwamo tariki makumyabiri kwezi na nyuma ya guverinoma y'ubumwe yashyizweho hashingiwe ku masezerano ya arusha yo muri mirongo icyenda na gatatu pasteri vizimpungu yabaye perezida na paul kagame aba Perezida ndetse na minisitiri w'ingabo faustin twagirampungu yagezwe minisitiri w'intebe paul kagame wari viz perezida na minisitiri w'ingabo icyo gihe yavuze ko urugendo abanyarwanda bafite imbere yabo ari rurerure ku buryo ukwiriye kwicara ngo aterere agati mu ryinyo ati turebye aho tuva n'aho tugana ndabona ko nta n'umwe wari ukwiye kuvuga ko twasoje inshingano zacu ngo ajyeho yicare hasi atekereze ko ibibazo byose byarangiye ni igihe cyo guhaguruka tugakorera hamwe nk'uko twabikoze mu bihe byashize bigatuma tugera aho tugeze uyu munsi tugashyiraho guverinoma dufitiye icyizere ko izayobora igihugu ikakigeza mu nzira y'iterambere ku ikubitiro iyi guverinoma nayo yaranzwe n'ibibazo kuko bamwe mu bari bayigize nka twagira mungu faustin na jean marie vianney ndagije imana bayivuyemo ruge kubita ariko abasigaye batahirije umugozi umwe mu kugera ku ntego yo kugarura umutekano no kubaka ubumwe mu banyarwanda muri ibi byose ubumwe n'ubwiyunge byabaye intego nyamukuru hashyizweho ibiganiro bigamije kubanisha abanyarwanda no gusubiza icyizere mu muryango nyarwanda abaturage bavuye mu buhungiro basubira mu byabo bakomeza kubana mu mahoro inarebonye tito rutaremara aheruka kubwira igihe ko intego ya mbere ya guverinoma y'ubumwe kwariuko kubaka umutekan umutekano ati icyambere byari ukugira ngo haboneke umutekano kuko leta yinzibacyuho yagiyeho abasirikare ba egisifari n'interahamwe bari barambutse baragiye muri zayire hari n'abajyaga muri tanzaniya n'iburundi ariko cyane cyane bagiye muri zayire kuko abafaransa babatwaye n'intwaro zabo kugira ngo bazagaruke bafate leta icyo gihe abantu nka bikindi baririmbagaga ngo rwigere urume umutekano warabungabunzwe imitwe nk'abacengezi yashakaga kugaruka gukora jenoside iratsimburwa impunzi zari mu mahanga ziracyurwa hakurikiraho kubaka ubumwe bushingiye ku butabera bwunga ibyo byose kandi byashingiye ku biganiro byo mu rugwiro byabaye kera n'umunani na kera n'icyenda byahurije hamwe abantu bo mu nzego zose z'igihugu ngo barebere hamwe uko uko bafatanya gushyiraho icyerekezo kizageza u rwanda ku iterambere ikindi guverinoma y'ubumwe yashyize imbere ni ukwimakaza demokarasi bibimburirwa n'itegeko nshinga ryatowe muri bibiri na gatatu ribanzirizwa no kuvugurura inzego z'ibanze nyuma yaryo nibwo habaye andi matora nk'aya perezida abadepite nk'aya perezida abadepite n'abasenateri hashyirwa inzego z'ubuyobozi zishingiye ku mahame ya demokarasi ibi byose rero byafashije igihugu kwiyubaka no kugera ku iterambere rirambye umusaruro wa guverinoma y'ubumwe urigaragaza nyuma y'imyaka mirongo itatu haba mu burezi ubuzima imibereho myiza ubukungu ibikorwa remezo bigamije iterambere ubumwe bw'abanyarwanda n'ibindi byinshi ubushakashatsi buheruka ku gipimo cy'ubumwe n'ubwiyunge mu rwanda bwakozwe mu mwaka wa bibiri na makumyabiri niyari komisiyo y'igihugu y'ubumwe n'ubwiyunge bwagaragaje ko igipimo cy'ubumwe n'ubwiyunge cyageze kuri mirongo icyenda na kane n'ibice birindwi ku ijana rero ibyo ngibyo nabyo ni iby'ingenzi wari ukwiye kumenya n'ubundi mu gihe imyaka mirongo itatu yihiritse guverinoma y'ubumwe bw'abanyarwanda irahiye akazi gakomeye kagatangira gukorwa nyuma y'uko igihugu cyari cyaratesekeye ndetse ibintu byifashe nabi ku rwego rwo hejuru